Icyumweru cya batisimu ya Nyagasani, icyumweru cyo kuzirikana kuri batisimu yacu. Iki cyumweru nicyo gisoza igihe cya Noheli, ko guhera ejo nako guhera uno munsi twinjiye mu buzima bwa Kristo atangira gukora ubutumwa bwe, amaze kuba umugabo imyaka 30 atangira ubutumwa bwe kumugaragaro. Ni Yezu uri kumenya kwigaragaza guhera ku munsi wa Noheli, yigaragaje ku ijuru, abamarayika, ku bashumba, nyuma yigaragaza ku muryango mutagatifu w'ingoma ya Yesu, ku muryango mutagatifu. Uje tuzirikana yigaragaza noneho ku isi yose mu munsi mukuru wa Epifaniya. Uyu munsi arigaragariza Isirayeli nk'umuryango wose. Muri Kiliziya Orthodoxe bongeramo kuri iki cyumweru kwigaragaza kwa Nyagasani n'umunsi mukuru wa Yezu akora ubukwe bw'Ikana mu Galileya. Ibyo tuzabinyeraho ku cyumweru gitaha, ariko uyu munsi dushoje igihe nyine cyitwa igihe cya Noheli. Amasomo adufasha no kwinjira muri igihe gikomeye cyane cya Noheli, kitwa tuzirikana batisimu yacu. Irya mbere ni mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 42, 1 kugeza kuri 4, 6 na 7. Isomo rya kabiri ni yakozwe n'intumwa umutwe wa 10, ni Petero utubwira ubwo ari kwa Koruneye ati maze kubona ko Imana idatandukanye abana bayo, guhera ku 34 kugeza ku 38. Ivanjiri ni ya Luka umutwe wa 3:15 kugeza kuri 22. Nabagira inama yo gusoma iyo mirongo yose, n'ubwo bwose iyo dusoma ari imwe muri iyo ngiyo nyinshi nimaze kubabwira. Batisimu ya Nyagasani ni no kwigaragaza kwa Nyagasani, noneho yigaragariza umuryango wa Isirayeli wose. Ivanjiri itangira itubwira ngo rubanda yari aho ngaho itegereje. Rubanda rwari rutegereje iki? Kandi bose bibaza mu mutima wabo niba Yohani ari we Nyagasani ugomba kuza.
rubanda rutegereje niba yohani atari ugomba kuza. Rubanda rero aho ngaho tumenye byari bimeze bite mu gihe nyagasani Yezu Kristo yinjira muri iyi si. Rubanda rwari runaniwe. Rwari runanijwe n'iki? Runanijwe no gukandamizwa n'ingoma ya cyami y'Abanyaroma, runanijwe no gukandamizwa n'ingoma y'abasaseridoti i Yeruzalemu, runanijwe no kujarajazwa n'amatsinda menshi yigaragaza muri Isirayeli kiriya gihe, bavuga bati twe tuzanye umukiza, twe tubafitiye nyagasani, twe tubafitiye ibiki n'ibiki. Amatsinda menshi ayo tuzi cyane ni abafarizeyi, abo tuzi cyane cyane ni abasaduseyi, tuzi abaherudiyadi, tuzi abeseniya, tuzi n'abazerote babandi b'indwanyi. Hari n'andi matsinda menshi ariho icyo gihe, bose bigaragaza ko twe tubazaniye umukiza, twe tubafitiye umukiza. Kubera ko iyo ibihe bimeze nabi cyane, iyo ibihe bimeze nabi, abantu basa nk'intama itagira umushumba, ibyikwiza cyane birushaho gukura muri icyo gihe. Hari nyine amadini aba menshi, hari ibigo by'imfungwa byiyongera n'ibigo by'abasazi bikiyongera. Muri kiriya gihe rero ubwo Yezu ajya kuza muri iyi si, rubanda runaniwe, buri wese akavuga ati njye n'iki. Noneho ubwo havuka ubujajaji bwinshi cyane. Urabona kwa Herode afite abe, abafarizeyi bafite ababo, abaheseniya bafite ababo, ariko noneho iyo rubanda ifite n'ingoro imaze kuzuzwa y'igitangaza, imaze kuvugururwa na Herodi i Yeruzalemu, ku buryo mu bigaragarira inyuma nta kibuzi, kuko haramagaragara amajyambere y'ine Herodi yazanye, Abanyaroma bazanye, bubatse imihanda n'ibiki byose, ariko ntibibuza imbaga y'Imana kugumya kujarajara ku buryo bose bananiwe. Barava i Yeruzalemu niyo gihera za Yuda na he hose, bakajya kuri Yorodani, kuvuga ngo barasiga abaherezabitambo babyagiye i Yeruzalemu, bakajya gushaka umuntu wibereye mu butayu witwa Yohani, kubera ko bavuga bati wenda wasanga ahubwo ni nguwo ari we mukiza. Rubanda rwari aho ngaho rutegereje. Umukristo agomba kubaho ahora ategereje, kuko adashobora guhazwa n'ingoma z'iyi si, ntashobora guhazwa n'imitungo y'iyi si, ntashobora guhazwa n'ubwenge bw'iyi si. Ikimuhaza ni uko agira Kristo muri we, akamugira mu mutima we. Naho ubundi nubaho udategereje, nyine uzajarajara, cyangwa uzajya ubona ibiju byirukiye mu nyuma ati biriya nibyo byoya. Umukiza wawe agomba kuza, kandi ikimugaragaza nicyo umuhanuzi Izayi atubwira muri iri somo rya mbere. Dore umugaragu wanjye nshyigikiye, intore yanjye nyizihira, namushyizeho umwuka wanjye, azagaragariza amahanga ubutabera, ntazasakuza kandi ntazatera ijwi hejuru, ntazumvikanisha ijwi rye mu mayira, ntazavuna urubingo rwarabiranye, ntazazimya ifumba y'igicumba, kandi nta kabuza azagaragaza ubutabera. Abantu rero bategereza umukiza ku buryo bunyuranye. Abo kwa Herodi baravugaga bati nyabuna umuhungu wa Herodi wenda azasimbure se, noneho tuzakomeze gutegekwa na Herodi kuko ari kuduha kurya. Abanyaroma bati, cyangwa abashyigikiye ingoma y'Abanyaroma bati Pilato batwohereje rwose nibura ari gutuma abana bacu binjira mu gisirikare. Bari kuvuga ngo Herodi nako Pilato yafataga abana cyane cyane b'abasamaritani cyangwa abasamariya, akaba ari bashyira mu gisirikare cye, kuko Abayahudi batashobora guhita bemera igisirikare cy'Abanyaroma. Abasaduseyi cyangwa abashyigikiye abaherezabitambo nyine babyagiye Yeruzalemu bameze neza, bakavuga ati nyabuna ubwami uko bumeze uko bukomeze, kuko biri kutwihera imitungo, turi kurya tumeze neza, n'abandi baratwumvira. Abafarizayi n'ababashyigikiye, rubanda rwose rwarabakundaga. Kubera iki? Kubera ko bo bigishaga nyine babegereye, bari muri rubanda, bari hafi yabo, bakavuga bati umwami dutegereje agomba kuba ameze nk'abafarizayi. Birumvikana abazerote bari ab'indwanyi, barwanashyaka, bumvaga bategereje umwami ugomba kuza akabatsindira rwose ingoma y'Abanyaroma, bakakira ubutegetsi bukomotse kuri Dawudi. Birumvikana abaheseniya, ari nabo Yohani Batista yakomokagamo,
baravuga bati twisukure mu mutima tubeho dusibe tugire dute na gute ko umukiza agiye kuza. Urumva rero buri wese afite ukuntu amutegereje, ariko Nyagasani atubwira akoresha umuhanuzi Izayi ati ikizaranga umugaragu wanjye, ikizaranga uwo mutegereje ni uko azaza yuzuye Roho Mutagatifu, akarangwa n'ituze kandi agakwiza ubutabera mu gihugu cyose. Birumvikana rero ko buri wese iyo avuga gahunda ye aravuga ati genzanye bizanye biriya, ariko noneho ugomba kureba utari ko se oya, uwo nguwo wuzuye Roho Mutagatifu agomba kuza ku bundi buryo. Aje ku bundi buryo rero, uko kuri muri tuzirikana batisimu ba Nyagasani, birashimisha cyangwa biratangaje kubona umwanditsi Luka ntabwo atinda rwose ku muhango wa batisimu bwawe, ahubwo atubwira ibyabaye nyuma ya batisimu. Rubanda rwose ruri kwitiranya Yohani nk'umuri, bagati nibura we uburyo ariho, uburyo yambaye, uburyo avuga, uburyo atuje, nibura wahari ashobora kuba ari we utuzaniye umukiza, cyangwa ashobora kuba ari we mukiza. Yohana aravuga ati ya muramenye, uje nkurikiye we abatiza mu muriro no muri Roho Mutagatifu, ngiye nkoresha amazi. Batisimu y'amazi Yohani Batista yatangaga hatubigarukiyeho, kuko hari abavuga bati ariko se buriya Yohani Batista ko yacishaga abantu mu mazi, baya ntibisobanura ko batabatijwe mu mazi menshi batari babatizwa, ndetse hari rwose n'ababyemera kumva ko atarabatizwa kubera ko batabatizwa mu mazi menshi. Sobanukirwa rero, umuhango wa batisimu muri cya gihe cya Yohani Batista wari umuhango umenyereye mu Bayahudi. No mu ngoro Yerusalemu hari ahantu henshi hari ibintu by'ibizenga by'amazi, uburyo buri wese yashoboraga kwidubikamo cyangwa se akarabira cyangwa akayinyuramo kugira ngo yerekane ko ari kwisukura kandi ko ari kugenda yakira ubwo buzima bwo kwinjira mu ngoro y'Imana asukuye. Yohani ubwo arasobanura ati ngewe icyo nkora ni ukubategurira kwakira ugomba kuza. Ni ukuvuga ngo inyigisho ndi kubaha kugira ngo mwitegure kwakira ugomba kuza, muhitemo. Ndabyemeye rwose. Niyo mpamvu asubira muri Yorodani, kuko Yorodani ishushanya cya gihe umuryango w'Imana uba mu bucakara, waramaze kwambuka inyanja y'umutuku, ugomba kwinjira mu gihugu cy'isezerano, uwambutse Yorodani hariya naho Yohani Batista yabatirizaga. Kuko ati mwongere musubire mwibaze, noneho mwambuke, muhitemo ko mugiye kuba koko umuryango w'Imana, mureke kuba umuryango w'ubujarajasi. Niho hashimisha rero ukuntu noneho ya matsinda yose maze kuvuga n'andi ntavuze, bose babona Yohani ko wenda ashobora kuba ari we, kuko uburyo ariho ashobora kubahuza. Abantu barajarajaye, abantu biciyemo bafite amacakubiri, abantu biciyemo amatsinda, abantu mbese hari ukuntu ujya kubona Yohani Batista igihe arimo atangira kwigisha inkuru nziza, iyo ajya kuza wagira ngo ni mu gihe cyacu, aho abantu ubona bananiwe, barushye, benshi barwara imitima, amakanseri, indwara zitabagaho, ibiki n'ibiki, ubwoba, none ukabona abantu bari aho nyine buri wese ajarajara mu dutsinda dutandukanye, ku buryo hategerejwe ushobora kuba ari hanze y'ako kavuyo agashobora guhuza abantu. Yohani Batista rero baramubuze ati ubwo agaragara kuri agomba kuba ari we. Icyiza afite gikomeye nuko bose baramwibonamo bakaza kubatizwa nabo. Bamwe yaza kuba umuntu umwibone nkamwe wo muri ise kuvuga ati wa mukiza wanyu mutegereje ninge n'agatsinda n'abasaseridoti n'abafarizayi n'abanditsi n'abaki bose barimo abari kuza kunsanga. Yohana aravuga ati muramenye, yewe ndi kubabwira ngo mwitegure kwakira ugomba kubabatiza muri Roho Mutagatifu, akanabatiza mu muriro. Mwibuka ko umwanditsi Luka nawe wanditse n'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Iyo atubwira Roho Mutagatifu, bize tuzirikana ko yandika nyuma ya Pentekosti, areba icyabaye ku ntumwa, uburyo zimaze kwakira Roho Mutagatifu. Icyari kibashishikaje bitari ibiribwa, ibinyobwa, ubwinshi bw'amazi, ubuke bwayo, cyari kibashishikaje ni ukwakira Roho Mutagatifu, guhabwa Roho Mutagatifu. Ibindi bikaba ari ibimenyetso by'icyo uhindutse cyo. Ikibazo rero si ubwinshi bw'amazi cyangwa ubuke bw'amazi, ikibazo ahubwo ni uko wamaze kwemera. Ni nayo mpamvu muri Kiliziya Gatolika twemera batisimu eshatu. Iyo nyine batisimu y'amazi, batisimu yo guhorwa Imana, na batisimu
yo kwifuza. Bamwe niba umuntu yahowe Imana kubera ko yashakaga kubatizwa ari umwigishwa, ubu ngubu yamaze kubatizwa. Niba umuntu avukiye mu muryango w'abakristo wenda agapfa akiri akana ariko mu babyeyi yifuza ko abatizwa, urashaka ko agiye mu ijuru. Noneho niba wowe rero niba uri mukuru ukaba warahaye batisimu, uvuga ngo wagize umwanya wo gutekereza ukora urwo rugendo, cyangwa ababyeyi bawe bakoze urwo rugendo nk'uko benshi muri twe byagenze, tubatizwa turi abana b'impinja. Ikigaragara cyo ni uko hari intambwe itewe, ni uko hari ikimenyetso kigaragara ugomba gukorerwaho. Icyo kimenyetso ni icy'ayo mazi, ariko bitavuga ngo kuko batisimu amazi yonyine ntashobora kwinjira imbere. Yohani Batista arahanagura inyuma nk'uko babikoraga binjira mu ngoro y'Imana, ariko twebwe duhabwa batisimu muri Kristo wapfuye akazuka. Niba yaradutse rero atubatiza muri Roho Mutagatifu, akatuyunguruza wa muriro wa Pentekosti, wa muriro w'urukundo ducengezamo. Niyo mpamvu abakristo nyine bagomba kwinjira muri uwo muriro w'urukundo, bakarangwa n'urukundo rwa rundi rwa kivandimwe. Navuze rero ko Yohani ntatubwira ibiri kuba muri batisimu. Ikimushishikaje ngo niba nyuma ya batisimu. Ni ibintu bitatu rero bikomeye cyane kandi ingenzi ngira ngo tuzirikaneho. Yezu ngo yariho asenga. Icyo ni icya mbere. Yezu yariho asenga. Icya kabiri ni uko ijuru ryakingutse. Icya gatatu ni uko ijwi ryumvikanye. Yezu arasenga, ijuru rirakinguka, Roho Mutagatifu aramanuka, aza nyine ngo mu isura igaragara nk'iy'inuma. Noneho icya gatatu rero nyine ngo humvikana ijwi rivugira mu ijuru. Yezu ariho asenga. Tuzirikane ko Yezu yamaze imyaka 30 cyangwa 27 kuri bamwe ari mu mushyikirano na se gusa ataragaragaza ubutumwa bwe. Amaze kubatizwa, igikurikiyeho si ukwiruka ngo tugiye kunywa, tugiye kurya, tugiye kubyina. Oya, afashe umwanya wo gupfukama, arabanza arasenga. Umuntu yakwibaza, muri batisimu yanjye, muri batisimu dutanga, muri batisimu duhabwa, tuyihabwa turimo dusenga. Ese iyo birangiye bigenda biti? Aho ndi tuba turi gutekereza ibigiye gukurikiraho, aho kubanza kuvuga ngo reka nzirikane icyo mbaye cyo. Icyo mbaye cyo ni uko Roho Mutagatifu amanukiyeho. Ijuru ryari rikinze igihe nari nkiri mu byaha, none rirakingutse. Imana imvugiye haya magambo y'igitangaza, uri umwana wanjye nakwibyariye none. Umunsi wa batisimu iyo batubwira bati umuntu agize ibyago cyangwa agize amahirwe biterwa n'ubyumva, agapfa amaze kubatizwa, nta purigatori ntaki, uhita ujya mu ijuru, kuko Imana irakubwira ngo nakwibyariye none, nakwibyariye uyu munsi. Ibyo bigaragazwa n'ibimenyetso dukoresha muri batisimu. Uretse ayo mazi hari amavuta, uretse amavuta hari urumuri, uretse urumuri hari umwambaro wera. Byose bikatwumvisha nyine icyo duhindutse cyo rwose. Iya mihango niyo kukubwira ngo kugeza ubu ngubu ntabwo ukiri wa wundi, Imana yakwibyariye uno munsi. Yezu ariho asenga, ijuru rirakinguka. Mu ruhererekane rwa kera mbere ya Kristo, bavuga ko nyuma y'icyaha cya Adamu ijuru ryakinzwe. Imana ntabwo igifite aho ihurira cyane n'abantu, kubera ko abantu basa nk'abafungiranye uwo mushyikirano n'Imana kubera icyaha, bari kugendera mu byaha. Rero noneho Yezu aho aziye apfukama agasenga, akinjira mu mushyikirano na se, akatuzanira se muri twe. Rya juru ryari rikinze ryarafungutse, kubera ko Imana yohereje umwana wayo yigira umuntu muri twebwe. Nta mupaka wundi ukiri hagati yacu n'Imana. Ijuru ryarakingutse burundu. Ikibigaragaza nuko Roho Mutagatifu nyine amanutse. Yako aha nawe bakwigarukaho uko igituma ijuru rifungwa se ni iki? Ni ibyaha byacu. Iyo umuntu ari mu byaha, ijuru rye rirafungwa.
niyo mpamvu akenshi uzatangira no gusenga aho kugira ngo winjire mu isengesho ahubwo ukinjira mu burangare uzirikana ibyayo wari urimo cyangwa se ibishaka kugeraho. Ijuru rirakinze, session ntishobora kuzamuha ngo rigere ku Mana, ariko nongera gufungura umutima, kuko ukwemera ntabwo havuga ngo yatawe ukwemera. Ukwemera ntigutakara, kuko guhera mu munsi wa batisimu ukwemera kukurimo, ariko gukeneye ubwo kwemera nyine ukugaburira ukoresheje isengesho, ugakoresha ijambo ry'Imana, ugakoresha ubuzima bw'urukundo, ariko urukundo ruva ku Mana. Icyo gihe kwa kwemera kuragumya ukagaragara. Ariko niba mu buzima bwawe warahisemo nyine kugendera mu byaha, ukwemera kugusinziriyemo, nta mbuto uri kwera, nta mbuto ushobora kwera. Nugaruka ku Mana rero, ijuru rizongera rigukingurirwe, bike mu isakamento rya penitensiya, bike muri urwo rukundo rw'Imana ugiye kwakira, n'uburyo ugiye kumya kurukuza nyine mu isengesho. Yezu ariho asenga kugira ngo umushyikirano n'Imana awunyuremo, nako atwereke ko ari umushyikirano, ko ariko wabaho kw'abana n'Imana muri uwo mushyikirano uzira iherezo. Roho Mutagatifu rero amumanukira. Mu isezerano rya kera Roho Mutagatifu yajyaga aza rimwe na rimwe, akaza ku bahanuzi, akaza ku baherezabitambo, akaza ku basaseridoti, ariko ntabagumeho. Roho Mutagatifu yatangiye kongera kuguma muri iyi si ubwo jambo w'Imana yigira umuntu, ngo yuzuye muri Bikira Mariya, aragenda yuzura muri Elizabeti, aragenda akomeza kwigaragaza muri ba Zakariya no muri baherezabitambo b'icyo gihe. Noneho ku buryo bw'umwihariko Yezu amaze gupfira ku musaraba, ngo Roho w'Imana amuha kiliziya ye kugira ngo ikomeze ubwo butumwa, kandi agumye kuyobora iyo kiliziya kugera mu iherezo. Aho noneho dusanga hanga Roho w'Imana yamanukiye kuri Yezu amugumaho, kandi ngo aza ameze nk'inuma. Mu mico yose yo ku isi, inuma ni ikimenyetso cy'amahoro, inuma ni ikimenyetso cy'ubugwaneza, inuma ni ikimenyetso cy'ituze. Mbega bihuye rwose n'ibi ngibi umwanditsi Izayiya atubwira mu isomo rya mbere, hatubwira rwose ko uwo mugaragu w'Imana, Imana yumvira, azaza azanye ituze n'amahoro n'ubwumvikane. Ni inuma rero. Inuma ariko si n'icyo gusa, kubije ikaguma kuri Yezu, imanukira kuri Yezu kandi ikamugumaho. Nigeze mbivuga ubushize ko inuma ni inyoni iguruka igana ahari icyari cyayo. Mbere yarazaga ikaza munsi ikongera ikikomereza, ikikomereza kubera iki? Kuko nyine icyari cyayo cyari kitari kigaragaza muri iyi si. Kumwe ishobora kuguruka ikagenda kwa kundi bamwe bagendana inuma zabo zibajyana mu makwe, zira twitaga iwacu kera turabana ngo ni injuwa, bakazigendana aho bajya hose izaguruka, iyo irekuye iguruka isubira hehe? Ku cyari cyayo. Inuma rero aje ngo iguma kuri Yezu. Yezu niwe cyari cy'inuma, niwe cyari cya Roho Mutagatifu. Abari muri Yezu Kristo bamwakiriye bakagumana nawe, nabo bahinduka icyari cya Roho Mutagatifu. Ntibitangaje rero kuba Roho Mutagatifu atubwira tumenye ko imibiri yanyu ari ingoro za Roho Mutagatifu. Kuva Kristo yapfa akazuka, Roho y'Imana aguruka natwe atuganaho. Mbega inkuru nziza, ubwo twinjiye muri wa muryango w'abana b'Imana. Inuma rero ni amahoro, inuma ni ibyishimo, inuma ni ituze. Yemwe n'inuma iguruka ntiguruka nk'ibindi bisiga cyangwa izindi nyoni, iguruka ituje, isa nk'inyerera, ntushobora kumva ikubita ibyubi byayo. Ngiyo inuma. Iyi shusho rero igaragara no kutubwira ngo mumenye ko ntabwo ari ikigereranyo, ntabwo ari igishushanyo, ntabwo ari igitekerezo, ahubwo iyo numa ni umwe mu batatu, Roho Mutagatifu. Hano biragaragara rwose ko maze Roho Mutagatifu amanukiraho, amanuka ameze nk'inuma ku buryo bugaragara. Bamubona bose babona ku buryo bugaragara ko ameze nk'inuma. Bavuga ngo uwo kureba we mu Kristo wabatijwe, ese kubona abona Roho Mutagatifu ku buryo bugaragara, kuko ntabwo wenda azamanuka nk'inuma, ariko turabizi abatagatifu benshi nka ba Francisco w'Asizi, inuma yaraza ikamugwa ku rutugu akajya atemberana nayo. Bavuga ngo yari yuzuye n'amahoro ku buryo n'inuma iza kumuturaho. Urabona ni igitangaza. Nawe rero ese mu magambo yawe ugaragaza ko inuma Roho Mutagatifu agutuyemo? Mu bikorwa byawe ukureba abona ufite ituze rya Roho Mutagatifu?
Mm. Barya abantu bavuga batukana, barya abantu bavuga nabi, barya abantu batagira ijambo ryiza, barya abantu bahora bafunze umunya. Ibibazo ese roho mutagatifu amutuyemo aramukoresha koko? Ibi ntabwo bijyana ibyiciro, kuko ushobora kuba ari wa mukecuru utunzwe n'ishapure ye gusa, nta bundi buhanga bundi buziho ngubwo mu by'Imana afite, nyamara ugasanga afite ituze n'amahoro. Ariko ukaba ushobora gusanga abayobozi bo muri kiliziya, wamwigira ugasanga afite umunabi urutwa n'utigeze abatizwa. Guturwamo na roho mutagatifu rero ntabwo ari amashuri, ntabwo ari ubuhanga, ntabwo ari amafaranga, ntabwo ari ibintu, ahubwo ni ukwemera kwakira Imana muri Yezu Kristo ikaza igatura muri wowe. Njyewe rero yantuma imanuka, noneho ijwi rero, ijwi mu muco wa Kiyahudi cyari ikimenyetso cyo kuvuga ngo Imana itanze umugabo ko ikiri kuba ari icyayo. Ijwi rero ryumvikanye, abantu bose bararyumva, uri umwana wanjye nakwibyariye none. Abari aho bahita bamenya ko bimwe Yohani yavuze ko atari we Kristo, bigaragariye ko Kristo nyakuri ari uyu nguyu. Abantu bashobora kubyumva bakabyemera nk'uko bisanzwe, burya kwemera ubuhanuzi ntabwo byahaye buri bose. Bashobora kubyumva bakabyemera, banashobora bakavuga ati wenda ni inkuru ikubise, abandi bagashidikanya, abandi bakitwara uko babonye. Ibyo birabareba, ariko Imana yatanze icyemezo cyayo. Kristo niwe mwana w'Imana, Imana ikunda cyane, kandi buri munsi iramwibyarira. Iyo yewe nawe tumwakiriye, Kristo atuvukiramo. Buri munsi iramwibyarira muri babandi babatizwa, muri babandi bahinduka bagakarukira Kristo, muri babandi bashyingirwa mu Kristo bemera icyo bagiye kujyamo, muri babandi yegurira Imana bemera icyo bagiye kujyamo. Kristo, Imana avuga ati namwibyariye uyu munsi muri wowe. Niyo mpamvu tuba abana b'Imana, Imana yihitiyemo, kubera ko turi abana b'Imana muri mwana, muri Yezu Kristo. Umunsi wa Batisimu Nyagasani rero ni umunsi wo kwibaza ngo mbese jyewe ariya magambo ya nanjye yamvugiweho cyane kubera umunsi wa Batisimu, ariko na buri munsi Imana irakubwira ngo uri umwana wanjye nakwibyariye uyu munsi. Buri uko ubyutse mu gitondo ugiye kuvuga ko uyu munsi mbyutse Imana yongera kunyibyarira bundi bushya uyu munsi. Nta teka ryaciwe na rimwe imbere yawe, imbere yawe ku Mana. Ku Mana buri munsi uravuka niba wemeye kubyarwa nawe buri munsi. Ariko ku Mana nawe uratumwa kubwira abandi ngo reba uburyo ndiho, bigaragaza ko navutse bundi bushya, ntabwo nkiri wa wundi. Ku Mana nawe uratumwa kohereza ituze mu bandi, kuba umuntu utanga amahoro, kuba nkiriya numa nyine iguruka itugana. Ubu twinjiye mu gihe gisanzwe cy'umwaka, tuzirikana abo bantu bose bari kujarajara babuze aho bahagarara, haba ku buryo bw'amadini, haba ku buryo bw'imibereho, haba ku buryo bw'imiyoborere n'imitegekere. Tubazirikane bose, tubabwire ngo muri kujarajara mu busa, muri kurushaho kwinaniza. Akira Kristo mu buzima bwawe, byose birahinduka. Nijya abona ko byari bikomeye, birahinduka nk'amazi, kubera ko nyine ntabwo rero uzaba ukikoresha. Kuriya roho mutagatifu uze kuri Kristo, ni nako nawe akuzuraho, wemeye kwakira Kristo ko nka Nyagasani akaba n'Imana yawe. Uwo Kristo dusenga rero kandi dukunda, uwo Kristo utubwira ati muri barumuna bashiki banjye, muri abavandimwe banjye, naduhe kurushaho kuzirikana kuri batisimu yacu. Ngo n'amagambo yavuzwe na Papa Leone ikirangirire, aravuga ati mu Kristo menya agaciro kawe, umenye amaraso yakumenewe ko ari agaciro karemereye. Wirinde kugumya kuba umucakara, ahubwo umenye kuri igikomangoma, maze mu buzima bwawe ushyira abandi iyo mpumuro y'ubukomangoma. Mu Kristo menya agaciro kawe, kuko muri igihe turimo abantu benshi batwishe izina ry'Imana bitwaje ubukristo. Wewe menya agaciro kawe, wirinde gusubira mu mwanda w'icyaha, maze urebe ngo ubuzima bwawe burabera abandi benshi urumuri n'amahoro. Imana rero iguhe umugisha, kandi Imana iwuhe abacu bose ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mbifurije icyumweru gihire.